turasuhuje mu izina rya Yesu. Mwe mwana tukurikirana kuri channel gusenga every day cyangwa gusenga buri munsi. Nkuko mubibona uyu munsi mubona ko twasubiye kuba dufite umutumire professeur Mpazibirego Ntibakunze Pierre niwe mwigisha uyu munsi dufite agarutse kutwigisha igitabo cy'Ijisho Yohana. Pasiteri turakwakiriye mu izina rya Yesu kuri gusenga every day. Abantu mudukwiye kuri gusenga every day kugira ngo mukomeze mumva izi nyigisho z'Ijisho Yohana. Mwakanda subscribe cyangwa abone. Murakoze cyane Pasiteri, tugwaye ikaze. Murakoze. Tubanze dusenge Imana. Imana turagushimiye, turaguhimbaje, bize neza muri aka kanya keza uduhaye kugira ngo twongere twumve ubutumwa bwiza. Uko nicyo waduhamagariye kwamamaza ishimwe ryawe nk'abohamagaye kugira ngo dukure abantu mu mwijima. Kandi Yesu Kristo yasigiye inshingano abigishwa be, aravuga ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu bose kuba abigishwa b'Imana no kubabatiza. Ndagushimiye Mwami kutweretse uyu mwanya mwiza wo kugira ngo tugomye tuganire. Twarangije igice cya mbere, tugiye gukomeza igice cya kabiri. Ubane natwe, turakuraritse kugira ngo urusheho kwishyurira benshi, abazimiye bose baguhindukirire, kugira ngo ahari n'abahanga yose bazinjire mu nzu yitiriwe izina ryawe, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Tugiye kuganira ducumbura ku cyigisho twarangije ubushize ku gitabo cy'Ibyahishuwe. Twagarukiye ku itorero ry'Isimuruna, ubu tugiye gukomereza ku itorero ry'Isimuruna n'ubundi bwo tutarirangije. Ariko mbere yo kugira ngo dukomeze, bagiye kudusomera igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya mbere, umurongo wa kane kugeza ku murongo wa munane. Twumve uko hatubwira. Turasoma mu izina rya Yesu ubutumwa bw'amatorero arindwi yo muri Aziya. Jewe Yohana ndabandikiye mwebwe abo mu matorero arindwi yo muri Aziya. Ubuntu bube muri mwebwe n'amahoro biva ku Mana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, biva no kuri no ku myuka irindwi iri imbere y'intebe yayo, no kuri Yesu Kristo ari we magambo, ari umugabo wo guhamya ukiranuka n'imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, udukunda kandi watwejeshejeho ibyaha byacu amaraso ye, akaduhindura abami n'abatambyi b'Imana ye ari yose. Icyubahiro n'ubutware bibe ibyo iteka ryose. Amen. Dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azoborogera. Nanone amen, ndi Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo, niko Umwami Imana ivuga, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, ariyo ishobora byose. Amen. Amen. Twavuze ko iki gitabo cy'Ibyahishuwe gihesha abakristo kwitegura neza dukurikije ibimenyetso tubona ku minsi yo kugaruka kwa Yesu. Ubundi iminsi ya nyuma yatangiranye no kuzuka kwa Yesu Kristo kugeza uyu munsi wa none. Ariko iyo usomye iki gitabo, nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hahirwa umuntu usoma iki gitabo, hahirwa umuntu utega amatwi bakakimusomera akumva ibyanditswe muri iki gitabo cy'ubuhanuzi, hahirwa n'uwitondera ibyanditswe muri iki gitabo kuko igihe kiri bugufi. Twese turazi ko turi mu minsi ya nyuma kandi igihe kiri bugufi, ariko igitabo cy'Ibyahishuwe kidufasha kumenya ibimenyetso bigeze hehe. Ndibuka muri Matayo ibice 25 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 hatubwira amakuru y'abakobwa 10. Bavuga ko abakobwa batanu bari abanyabwenge, abandi batanu bari abapfu. Ariko noneho umukwe atinze bose barasinzira, ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gicuku haba urusaku. Kw'abanyabwenge bari basinziriye n'abapfu bari basinziriye, urwo rusaku rwari urwande. Ubwo rero uyu munsi wa none turi mu gihe cy'ibimenyetso. Urwo rusaku rwari ibimenyetso, nibyo byabashije gukangura kugira ngo bose bahaguruke gusanganira umukwe, ariko abapfu ntibabashije kumusanganira. Iki gitabo cy'Ibyahishuwe rero kitubwira uko tugomba kwitegura, ni buryo ki Yesu azazamo. Kuza kwa Yesu ko ntabwo bigishwa impaka, azatinda azaza. Ariko kumenya ngo twitegure dute dukurikije ibimenyetso, twabyifatamo dute?
hari ku murongo wa cyenda avuga ngo njyewe Yohana musangiye amakuba. Twavuze ku rugendo rwo kuva mu isi kugera mu ijuru ari urugendo rw'amakuba, Yohana yabivuze kandi narabivuze ubushize ko ahantu hari abantu hatabura amakimbirane haba no mu itorero. Ariko icyo tugomba ni ukumenya ninde witeguye gukomeza guhamya kwa Yesu. Aravuze ngo njye Yohana musangiye amakuba no kwihangana biri mu mwami wacu Yesu, nari mu kirwa cipatima bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu ku munsi w'umwami. Na basobanuriye ubushize ku munsi w'umwami ari umunsi Yohana yakirijwemo. Nubwo umunsi w'umwami ushobora gusobanura umunsi w'urubanza cyangwa se umunsi wo gukirizwamo cyangwa se umunsi wo kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, ariko umunsi w'umwami hano mu byahishuwe ni umunsi Yohana yari yagenderewemo. Ntabwo yari wenyine, bari benshi. Ubwo yandikira amatorero arindwi yo muri Aziya ari byo Efeso, Simuruna, Iperugamo, Ituwatiri, Isarudi, Filadelifiya na Laodikiya. Ayo matorero yo muri Aziya rero yashushanyaga intambwe ndwi itorero rizanyuramo. Umuntu ushaka kumenya itorero arebere muri ari amatorero uko ari arindwi n'ibiyavugwaho. Ushobora kureba itorero rya Efeso n'ibyaribaye ukavuga ati itorero risa naryo ni iringiri, bikaguhesha kumenya urwego ugezemo. Ushobora kureba itorero ry'Isimuruna ukamenya urwego ugezemo. Nk'uko navuze rero, itorero rya Efeso ryashushanyaga kureka ni abantu batera imbere mu by'umwuka bakagira umurava bamaze gukizwa, ariko bagera imbere bagagotwa n'ibibazengurutse. Ubundi hari ijambo Yesu Kristo yavuze muri Matayo 13 umurongo wa 22 avuga ngo abumva ijambo ry'Imana abasanizi bibwe mu mahwa, ni ba bandi bumva ijambo ry'Imana maze ibihendo by'isi n'ubutunzi bikaniga iryo jambo ntirikure. Ubihendo by'isi n'ubutunzi iyo bituzengurutse ku bantu batembeye mu by'umwuka biraniga. Kuko Pawulo yabivuzeho mu Timoteyo ya 2:6 aravuga ngo kubaha Uwiteka iyo bifatanije no kugira umutima unyuzwe bigira inyungu nyinshi. Ntacyo twazajye mu isi nta nicyo tuzayivanamo. Ibihendo by'isi rero n'ubutunzi biba binigi ijambo twumvise biratuma tudatera imbere. Ariko ibyahishuwe bitwereka n'ibimenyetso ki twabasha kurebera ngo tumenye ko twegereje koko kugaruka kwa Yesu. Nk'uko byanditswe ngo tugomba kwitegura ibimenyetso dukurikije ibyo dusomye mu magambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Twabonye urufunguzo rw'itorero, twabonye kwa urufunguzo rw'intamba. Nubwo abantu bemeye Yesu Kristo, ariko abemeye Yesu by'ukuri bazinjira mu bwami bw'Imana mu nzira yo kurenganya. Na Yesu yaravuze ngo nimubona babatutse bakababeshera ibibi byinshi babampora muzanezerwe kuko ariko bagenje n'abahanuzi ba mbere. Nta nizo mpamvu rero tugomba kumenya ngo niba abantu bagutosheje bishaka kugeza kuki. Byaba ari ubushake bw'Imana kugira ngo umenye aho ibimenyetso bigeze, umenye n'uko uritegura kugaruka kwa Yesu. Itorero rya Efeso rero risobanura kureka ba bandi batera imbere mu murimo w'Imana bamara bagasubira inyuma bageze hagati bitewe n'ibihendo by'isi n'ubutunzi bashushanyijwe n'itorero rya Efeso. Bari bafite umurava, bari bafite ububyutse, ariko bigeze igihe cyo kureka ububyutse n'urukundo rwa mbere. Abisirayeli bari kuva mu Egiputa bahagurukanye umurava kuko bari bafite ibyiringiro by'igihugu cy'isezerano, ariko nyuma baza kureka, wa murava urashira. Ubwo rero twagiye gutangirira ku itorero ry'Isimuruna. Itorero ry'Efeso ni ukureka, itorero ry'Isimuruna risobanura ngo umushishangi, itorero ry'Iperugamo risobanura ngo akadubi cyangwa uruvangitiranye, itorero ry'Ituwatiri risobanura ngo itorero rishingiye ku mihango cyangwa umukobwa ushinze ijosi, itorero ry'Isarudi risobanura ngo ibuye ry'agaciro mu buryo bwo kwihimbaza, ni abantu bateye imbere ariko basinzira mu buryo bw'umwuka. Itorero nono ry'Filadelifiya riza kugarura urukundo rwa kivandimwe,
noneho itorero ry'i Laodikia iza gukunda byose kimwe ntibakonje kandi ntibashushe bahinduka kazu yaza iryo jambo mu kigiriki cya Laodikia rishushanya urubanza nicyo kigiye kurigwira uyu munsi wa none none itorero ry'isimuru na ishangi twaganiriye ko ikinyejana cya kabiri n'icya gatatu cyaranzwe n'akarengane gakomeye twaganiriye ukuntu nk'umukozi w'Imana witwa Pierre Carpe yarenganijwe hafi y'umwaka w'ijana na mirongo itanu akarengane mu gihe cy'umwami Marc Aurele kari akarengane gakomeye cyane hari uburyo butandukanye bwo kurenganya itorero ry'Imana bamwe bicishwaga inkoni abandi batekwaga mu mavuta abandi bacibwaga ibihanga bagakerezwa inkero abandi batwikije muri rusanzwe abandi bashyirwa mu byumba bidahumeka abandi bajugunyagirwaga intare bakarera intare zishinzwe kurya abantu ndibuka mu gihe cya Nebukadenezari hari intare zari zishinzwe kurya abantu bagomeye umwami icyo gihe zabaga ari nk'intare mirongo itatu zikamara iminsi itatu zitarya none umukristo wasenze bakazijugunyira wa muntu zikamurwanira bikaba nk'ibishungero abazaga kureba bose barishuraga kuko byari bisekeje ku bagome byari biteye agahinda ku bana b'Imana umuntu zikamubarana nk'iminota cumi zitaramurya kuko ni nyinshi kandi zirashonje ariko wa muntu bakamubaza urashaka gukomeza ubutumwa bwiza cyangwa urashaka kujugunyira intare agahitamo kujugunyirwa intare aho kugira ngo atezuke ku byo yiyemeje ahakana izina rya Yesu ati sinzi ihakana izina ry'umwami wanjye umudamu umwe witwa Felicita baramufashe yemeye ijambo ry'Imana arabatizwa ariko bamujyana mu nzu ikomeye inzu y'imbohe yabaga ahantu yitwa Karitage yari Empire Grec d'Alexandrie ni ukuvuga ngo harimo Tunisia harimo igice cya Maroke harimo Egiputa aho hari inzu y'imbohe aho bajanaga abantu biyemeje kwamamaza ishimwe n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bamugejejeyo umunsi wo kwicwa wari ugeze babashyira mu ruhongore ubwo abaga bari ku murongo bica undi w'imbere undahasimbukira noneho Felicite yari hagati y'uruhongore ararira umurinzi w'imbohe aravuga ati turabona umunyago uyu munsi wa none baracica b'imbere n'abari hagati batangiye kurira Felicite yumva iryo jwi aravuga ati ntabwo ndarira kandi sindahakana izina ry'umwami wanjye uyu muri kukurira mfite ninjye wabyiteye ninjye wishakiye kugira urushako kandi imitwaro nikoreye ninjye wayishatse ariko ningera hari imbere kuko nzira ari Yesu Kristo imitwaro arayinyikorera amarira yose arashira ako kanya abantu barahumurizwa kugeza igihe bamugezeho uburyo bwo kwica wari wateguwe wari uw'inka hari inka bariraga mu buryo bwo kugira ngo zijye zibafasha kwica abantu bakazitoza zikiri ibimasa bito cyamara gukura bakakizana umuntu kikamenya icyo bashaka kuvuga bamushize imbere y'inka yamukubise ihembe rimwe umwana uri mu nda arasohoka aba arapfuye arangiza cye ariko apfa kiranuka ni ukuvuga ngo ntabwo kwizera byatuma umwana utabaho ariko Yesu yaravuze ngo nimubona bibaye muzamenye ko ariko bagenje n'abahanuzi ba mbere bishwe mu buryo butandukanye namwe niko bazabarenganya kandi na Yesu Kristo ni we wabanjirije abarengana Abaheburayo ibice 18 haravuga ngo kuko yageragejwe no kubabazwa ubwe abasha gutabara abageragezwa bose bivuga ngo kuko Yesu Kristo yababajwe natwe abamwizeye tukwiye kwemera kubabazwa kuko tugomba kugera ikirenge mu cye Petero ya mbere ibice 22 haravuga ngo nta cyaha yakoze nta buriganya bwabonetse mu kanwa cye yaratutswe ntiyabasubiza yarakubiswe ntiyabakangisha ahubwo aritanga yidacugwa kibera ubwo yikoreye ibicumuro byacu abibambanya ku giti ndetse imibyimba ye ntiyadukirisha ku bemeye Yesu Kristo rero agomba kwitegura ko akarengane Yesu yanyuzemo nabo bazakanyuramo hari igihe umukristo ashobora kwibwira ngo ubwo dusenga cyane tukaba turirimba cyane
ntabwo tuzahura n'akarengane. Ariko mwibuke Stefano bamutera amabuye, nawe yibwiye ko ashobora gutabarwa, ariko ntibyashoboka. Ijambo ry'Imana avuga ngo batera amabuye, ijuru rirakinguka, abona uyicaye kuri ya ntebe, abona umwana w'intama iburyo bwase. Imana iraceceka kuko yari gahunda yayo. Yesu Kristo ari iburyo bwase araceceka, umwuka wera wari muri Stefano araceceka, abonye ko nta gutabarwa gusigaye uretse ubugingo, aravuga ati, "Mana ubabarire kuko batazi icyo bakora." Ako kanya arasinzira. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umusore witwa Sawuli nawe yashima ko Stefano yicwa, ariko kuko yari akiri muto kandi atarakizwa, abari bateguye gutera amabuye baravuga ati, "Yeho Sawuli uracara umwana, ntabwo ushoboye gutera amabuye neza, ahubwo aya majakete n'amakoti yacu arambitse hasi uyarinde kugira ngo abataza abantu baduca muri humya bakayakurura." Bo batera amabuye kugeza igihe Stefano yaviriye mu mwuka. Agiye kuvuga ijambo rya nyuma, aravuga ngo, "Mana ubababarire kuko batazi icyo bakora." Iryo sengesho ryakoze umurimo ukomeye cyane, kuko nyuma y'urupfu rwa Stefano ntabwo hahise igihe kirengeje umwaka n'igice Pawulo atari yaba Pawulo wihanye wahindutse wabyaho ubwa kabiri. Imana yacu ije idufasha kugira ngo mu gihe nk'iki gikomeye tube dushobora guhana. Itoro ry'isimurura rero ni ishangi ryahumuriye Imana mu buryo bugaragara. Imana yaryitegereje ntiyaribonaho ikizinga, ntiyaribonaho umugayo, kuko abantu bemeye kurenganya izina rya Yesu, baremera barabambwa, baremera baratwikwa, baremera batwerwa inyamaswa, baremera bakerezwa inkero. Hari n'uburyo igihe cy'akarengane bajaga babyumvikana kugira ngo bamenyane, noneho kuko bageze igihe bahungira mu mashamba bahunga akarengane gatewe na Kayisari Valerie na Aurelie wakurikiyeho, bakajya kwihisha mu mavumo, noneho bagashyiraho ikimenyetso cy'inkoni y'umushumba, ubundi bagashushanya ifi hasi, ubundi bagashyiraho ikimenyetso cy'umusaraba kugira ngo umuntu wese nahagera akabona ikimenyetso cy'umusaraba, akabona ikimenyetso cy'inuma, akabona ikimenyetso cy'inkoni y'umushumba, amenye ko hari abera bihisha iruhande. Ifi rero niyo bakunze gushushanya mu bari bari mu kerengane cy'ikinyejana cya kabiri cyane cyane, kuko yari ifite ubusobanuro mu buryo bw'umwuka. Ubundi ifi mu rurimi rw'Ikigiriki bayita ictus. Iyo Yesus ictus, iyo ta ya mbere ishushanya Yesus, theta ya kabiri ishushanya theos, noneho upsilone ikurikiye ya gatatu isobanura huios, nuvuga ngo umwana w'Imana, nuvuga ngo sigima isobanura sote. Noneho rero ayi Yesu Kristo umwana w'Imana umukiza wacu, sote bisobanura umukiza, ayi nuvuga ngo iotani Yesus. Iyo bashushanyaga ifi bamenyaga ko hari umukristo urahi iruhande, akaba ahamije imbere y'Imana ko yemeye Yesu Kristo umwana w'Imana umukiza wacu, bakavuga bati uyu muntu atanze ubuhamya bwiza. Kuko iyo abaga bari kumwirukaho bamutoteza ahunga, babaga bafite intwaro bakabona ko gupfuka ngo asenge abone amagambo yo kuvuga bitabaga bigishobotse. None akayashushanya mu izina rimwe ictus, bisobanura ngo ari Yesu Kristo umwana w'Imana umukiza wacu. Itoro ry'isimuna rero ryanyuze mu karengane gakomeye, akarengane ka Traja. Hari umunyamateka umwe witwa Siotone, yari umuroma, yanditse urwandiko arwoherereza Kayisari Traja, aravuga ati, "Niba mushaka ko abakristo bashira, mukaba mubabazwa n'uko batashize mu gihe cya Kayisari Nero, ntimubabazwe n'uko batashize mu gihe cya Kayisari Vespasie, ntimubabazwe n'uko mukabazwa n'uko batashize mu gihe cya Titus, mukabazwa n'uko batashize mu gihe cya Domitiani. Hari uburyo abakristo bashobora gushira mu isi kandi bagasibangana. Mutange impano ku bantu banze Yesu Kristo, muhamagara abantu bose bihanye mubime umushahara, muhamagara abantu bose banze kwemera izina rya Yesu mubahemba amafaranga benshi, babandi bihanye bakemera Yesu Kristo barakenera ya mafaranga yahawe abapagani batamwemera bagaruke,
noneho icyo gihe muraba ku Kristo bwabo mubahirira abapagani nkuko mwifuza. Yandika urwandiko ni Svetone arwoherereza Kayisari Traja. Traja agiye kureba amafaranga yahemba abapagani bose bo ku isi, abantu bose bagize izina rya Yesu, biramunanira arayabura akarengane karakomeza. Nanizo nkaba bavuze ngo Traja niwe wabanjirije akarengane k'ikinyejana cya kabiri, ari Kayisari umwami w'ababi b'i Roma, aza gusimburwa na Adriani yica abakristo ntiyabamara, aza gusimburwa na Antoine Lepier yica abakristo ntiyabamara, akurikiraho Marke Aurele yica abakristo ntiyabamara. Mu gihe cendetse habaye igihe cyo guhunga c'abakristo bambaje izina ry'Imana, none bagiye mu mavumo no mu mashamba, bamenya ko baja kubatiza rwihishwe ku migezi, bashira abasirikari Kayisari w'i Roma rico giye bitwaga Marke Aurele ashira abasirikari ku migezi ngo bayirinde umuntu wese uzaja kwiwa kubatiza bamufate. Barabimenya kugira ngo babone amazi kwari kugenda nijoro bagacungana n'igisirikari, bagafata kuri ya amazi y'umugezi bakayajana. Ntabwo yari ahagije kugira ngo umuntu yibiremo, ahubwo akavuga ati Imana irareba. Umubatizo wemewe na Yesu Kristo ni umubatizo wo kwibiza mu mazi, kuko ijambo batize n'iry'ikigiriki risobanura ngo kwibiza mu mazi. Kwibiza ntabwo kwari ukwibiza mu mucanga cyangwa ngo wibize mu mavuta cyangwa ngo wibize mu mata. Ushobora kumva iryo jambo rishobora ngo kubatizwa bisobanura kwibizwa, ukibizwa mu byo ushaka. Hari uwakwibiza muri peteroli, hari uwakwibiza mu mata, hari uwakwibiza mu mavuta, ariko ijambo ry'Imana, inkomoko y'ijambo muri Bibiliya, isezeranisha ry'Ikigiriki rivuga ko batizeini risobanura ngo kwibiza mu mazi gusa, kuko amazi ari igishushanyo cyo kwezwa. Nandizo mpamvu amazi mu bishushanyo by'umwuka wera nayo ni umwuka wera. Ni ijambo ry'Imana rivuga ngo ufite inyota aze anywe, unyizera imigezi y'amazi atemba iva mu nda ye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu yavuze yerekeye ku mwuka wera agiye kumanikira abigishwa, amazi ni umwuka wera. Ntabwo wakwibiza mu mata rero, kwa mata ntabwo ari umwuka wera. Ntabwo wakwibiza mu mavuta rero, kwa mavuta ntabwo ari umwuka wera. Ni umwuka wera mu rundi ruhande, ariko si umwuka wera mu mubatizo. Noneho rero abantu bari batuye mu bihugu by'Abarabu by'ubutayu baravuze bati niba kubatiza ari ukwibiza mu icyo dufite natwe ni peteroli. Bagafata peteroli bagashira amasashe y'amakawucu mu matwi y'abizihariye, bakabibiza muri ya peteroli kugira ngo peteroli itinjira mu gutwi, bagafunga amaso. Ntabwo abo ngabo bari babatijwe bagomba kongera gutegereza umubatizo. Kwibiza kwiyemewe n'Imana ni ukwibiza mu mazi, kuko Yesu Kristo nawe yibijwe mu mazi. Ubwo rero gisimuruna barababajwe, bahura n'akarengane gakomeye, ntibatezuka. Imana irabayitegereza iravuga ngo mumpumuriye nk'ishange, nta kizinga mufite, nta kibazo mufite mu byerekeye imyizerere, muremewe. Nizo mpamvu abise ishange. Noneho aravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'Isimuruna kugiye kubabazwa agahita iminsi icumi. Nabo ba Kayisari twavuze uko ari icumi bakurikirana: Traja, Adriani, Antoine Lepier, Marke Aurele, Seutime Sever, Alexandre Sever, Decius, Aurelie, Valerie, Diocletien. Ubwo abera b'Isimuruna banyuze muri ako karengane mu binyejana bibiri, kuva mu ijana na rimwe kugeza muri 312, itorero ritari ryahemburwa mu gihe cya Kayisari Constante ngo ryinjire mu kadubi. Noneho batanga umudendezo w'umubiri, ariko binje umudendezo w'umwuka. Itorero ry'Isimuruna rero ryaranesheje. N'ubundi gutotezwa ntabwo kuva ku bapagani gusa. Usomye Abakorinto ba kabiri ibice 11 ku murongo wa 24, aravuga mbese si abakozi b'Imana nsabagabura ibye ngo ndabarusha, mbarusha gushirwa mu nzu y'imbohe, mbarushwa gukubita kenshi. Ijambo ry'Imana aravuga ngo Abayuda bankubise inkoni 39. Inkoni 39 ni uko umubare 39 bidasobanura umubare wo kwezwa, ariko muri za Bibiliya zikurikije Bibiliya y'umwimerere haravuga ngo bankubise inkoni 40 ukuyemo imwe.
inkoni mirongo ine ukwemi imwe mu buhanuzi itandukanye n'inkoni mirongo itatu n'icyenda kuko iyo mirongo ine ishushanya kwezwa ariko mirongo itatu n'icyenda si umubare wo kwezwa nizo mpamvu zasoma ugasanga ngo nanyuze mu karengane igihe kimwe ababita bamvise inkoni mirongo ine ukwemi imwe igihe kimwe natewe amabuye igihe kimwe inkuge zaramenetse ikindi gihe nahuye n'akaga gatewe na bene wacu ntugatewe n'abapagani kavuye muri bene data b'abahanuzi b'ibinyoma ariko Pawulo avuga ngo icyo nzajya nzirikana iminsi yose ni ukuzirikana itorero rya Yesu Kristo yitangiye akaricunguza amaraso ye rero tumenye ko uyu munsi wa none tukwiye kwihangana nk'abitorero ry'isi muruna barashimwe bakora imirimo myiza yo gukiranuka ntibatezuka ntibacogora noneho rero bigeze muri 312 umwami Kayisari w'abami Constante yari afitanye intambara n'abami bato bamwigometseho kuko yari umwami w'abami yari yateguye noneho gutera kugira ngo aje kubarwanya abakureho muri iryo joro arerekwa abona ikimenyetso cy'umusaraba utukura cyari ikimenyetso kinini abona hariho amagambo yanditswe mu nyugute nini mu rurimi rw'ikilatini ngo in hoc signo vinces ubwo mu rurimi rw'ikigiriki bari banditse ngo o tauta genetis geneoko semeione ni ukuvuga ngo ni ukurikira iki kimenyetso uranesha agira ubwoba abonye ayo magambo kandi azi ko yiteguye urugamba ubwo yari yafashe ingoma muri 336 ariko kuva muri 336 kugeza muri 312 nawe yishe abakristo b'itorero amaze noneho kubona icyo kimenyetso ntiyahinduye gahunda arakomeza urugamba ageze ku rugerera ararwana aradesha niho yibutse abakristo amagambo bavugaga mu gihe barenganywaga kuko uwajaga gupfa weza aravuga ngo a Yesu Kristo umwana w'Imana aravuga ngo a Yesu wabambwe ku musaraba kuko yari yabonye umusaraba utukura kandi yanditswe ayo magambo ngo in hoc signo vinces ni ukurikira ikimenyetso uranesha kandi bikamuhesha kunesha agarutse arahindura gahunda yaravuze ati burya aba bakristo bicwaga bazira ubusa kuko byanziye nijoro kandi nkabona ikimenyetso cy'umusaraba utukura bazira ubusa nibwo yavuga ati ntanze umudendezo w'itorero aravuga ati kuva uyu munsi wa none abakristo bagomba guhabwa umudendezo wabo bagasenga mu buryo bwisanzuye ariko umuntu wese utaraba umukristo areba iyo yirwa ajya yicukurire araza ahamagara b'abandi b'abakristo aravuga ati rero muzi ko mwatwetse igihe kirekire batebwe none rero abantu banze kuba abakristo kuko nanjye uwo kristo ndamwemeye mudushakire b'abandi batemera kristo abarokotse akarengane k'ikinyejana cya 2:3 bagira ngo ni ukugira ngo ababone abafate ahubwo bahitamo guhungira mu misozi miremire y'ubutari bw'igihugu cy'ubutariyani baba mu mashamba barabategereza i Roma abafashwe ku ngufu n'igisirikare cy'i Roma babinjiza mu rusengero bamwe bakijijwe abandi badakijijwe Kayisari Constante rero arababwira tumva rero yari umukayisari wa 26 kuva kuri Auguste aravuga ati rero kuva uyu munsi kugira ngo abakristo bahabwe umudendezo wabo kwamamaza ubutumwa bwiza ahubwo munyemere mbabere bishop umuyobozi w'itorero kugira ngo mbone uko mbarindira umutekano mu itorero no hanze kuko ninjiye mwami w'abami baravuga bati nyakubahwa ntabwo turakugisha impaka ubwo mu buyobozi bw'itorero atarabatizwa muri 313 arayobora babandi bari mu misozi miremire banga kugaruka barubwira ngo ni ukugira ngo twigire hano adufate rya toro rihinduka kadubi hingiramo abapagani n'abakristo biburuvange abarenganizwa gukiranuka bafashwe ku ngufu basenga imana ngo mana iyo ugarura ishusho ry'itorero ry'isi muruna abantu bakarenganya ariko bakagendera mu kuri kuko binjiye mu rusengero Constante arababwira ati he kugira rero kimana usenga imashini ayizane usenga inka ayinjirane usenga inzu ayinjirane usenga igisobane akiyinjirane usenga isekuru ayinjirane n'usenga imana nawe ayisenge ariko he kigurira uhutaza undi
icyo nitayeho mu mutekano wa uriwe torero baryita akadubi noneho baravuga ngo ryitwa militutidinise ruvuga ngo ni uruvange rw'amadini yose harimo kuraguza harimo gusenga ibishajyo bibajwe harimo no gusenga Yesu ibyo byose ni uruvange bishope wabo ntarabatizwa ni constante ariko muri 321 abakardino bari bamaze kumumenyera nabayobozi b'amatorero yari yimitse ko amaze gufata itorero ntabwo yongeye kwemera abayobozi bayo baragitorero bico gihe ubwo yashizeho abayobozi bisi abari bahindura abayobozi b'itorero harimo rero umuntu abakardino bayobora itorero ariko bayobora n'intara za leta z'isi noneho baramubwira bati nyakubahwa constante uri bishope turakwemera ariko nturabatizwa aravuga ati nange nkiba bishop nabitekereje ariko nitegereje amazi mukoresha mubatiza mbona aranduye none byagenda bite kugira ngo mbatizwe baravuga bati nyakubahwa byemere gusa turagushakira umubatizo ukwiriye Kayisari koko nk'umwami w'abami wari wabaye imyenda y'ubwami bamushakira amazi yo kubatizwamo ariko baravuga kuko imyambaro itaraje mu mazi turashira ikimenyetso mu mutwe kwabatijwe bakoresha ikimenyetso cyitwa kuminjira no gusuka ubwo kuminjira cyabaye ku bakristo ariko gusuka mu gahanga kiba kuri Kayisari Constante wa mbere baravuga ngo uwo ni umubatizo bemewe yanga kwibizwa ahubwo bamusuka amazi mu mutwe aba umukristo aba bishop w'itorero ariko atarahinduka arayobora ubwo nyuma yaho niho baje kwicara igihe cy'itorero ry'intumwa baravuga ati ariko twaje kwiye kwicara tukareba itorero rikwiriye kugendera ku mahame ya gikirisito niho habaye inama muri 325 yabere Concile de Nice ubwo bigaga uko bagomba kuramya kwari ukwemera data wa twese imana tukemera Yesu Kristo umwana tukemera umwuka wera ubwo ni ukuvuga ngo ubutatu bwera twaba tumaze kubwemera ahasigaye tugakomereza umurimo w'Imana noneho muri uwo mwaka Constante amaze kwemera Yohane yo kwemera ubutatu bwera niho yavuze ati kuko abakristo basenga ariko ntibagira umunsi wo kuruhuka n'abakozi ba leta ntabwo icyo gihe abakozi ba leta bagiraga umunsi wo kuruhuka warakoraga wananirwa ukaruhuka ariko nta munsi niho yagennye umunsi w'icyumweru w'ikiruhuko c'abakozi bose mu isi yategekaga abantu bose baje barakora bagere ku munsi wa samedi none umunsi wa dimanche ahindura umunsi wo kuruhuka bagakinga ibiro ubwo noneho rero niho bavuze bati ubwo ari umunsi abantu badakora abantu batangire bawugira umunsi w'amateraniro ariko kuva kera kose kujya gihe cy'abafarisayo abakristo basengaga ku masinagoge ku munsi w'isabato ku cyumweru kwari umwuka wera amanutse hakaba amasengesho rusange ariko amateraniro ahuza amahanga yatangiye muri 325 mu gihe cya Kayisari Constante ubwo yabatijwe rero tariki 7/3/321 ayobora itorero imyaka 8 atarabatizwa ahinduka bishop w'itorero adakijijwe izo mpamvu baryise akadubi kiperugamo Pere mu gusobanura ngo byinshi mu kilatini ariko gamos ijambo gamos risobanura mariage ubukwe mu kigiriki nubango ubukwe bwinshi pere ugamo nubango ubukwe bwinshi basengaga ibigirwamana basengaga ibishushanyo bibajwe bagasenga na Yesu none babyita akadubi akadubi rero iryo toro mu isero rya kera abisirayeli bari bageze mu kibaya cimo wabo barasaya mu bigirwamana binjira mu nyigisho za Balamu noneho Efeso yari yararwanyije itorero ry'abanikorayiti inyigisho zabo none itorero ry'iperugamo riravuga ati nubwo Simurna yari yaratambikiri kandi itorero ry'abanikorayiti nje ndarishigikiye iryo torero rigomba kubaho itorero risangira byose ndetse bigeze babigera n'igihe cy'itorero ry'iperugamo umuntu araza soma mu byakozwe n'intumwa ibice 41:43 aravuga ati abera b'Imana ntibasangiraga byose nibyo ntacyo gukuramo nta n'icyo gutanga kirimo ati nicyo none kuki mwebe gusangira amasengesho mugasangira ijambo ry'Imana
mugasangira kwiriza ubusa, mugasangira igaburo ryera, ibyo kunywa mugasangira, ariko mwagera ku bagore ntimusangire. Arabayobya, ariko abenshi kuko bumvise ko harimo no gusangira abagore barabyemera banezerewe, noneho binjira mu kadubi kitwa i Pergamo, gakonyejwe n'itoro ry'Abanikolayite Efeso yanze. Iyo torero Imana yararyangaga cyane, ariko rikomeza kubaho mu kinyejana cya kane intangiriro yacyo. Ubwo rero Constante itoro ry'ikinyejana cya kane baryita itoro ry'i Pergamo cyangwa itoro rya Constante cyangwa itoro rya Balamu mu kibacimo wabo. Uko Balamu yagenje ubwoko bw'Imana twabisoma muri Petero ya kabiri, dusomere Petero ya kabiri. Petero ya kabiri, urwandiko Petero yanditse rwa kabiri, ibice bitangire ku murongo wa 14 kaza ku murongo wa 16 twumva ko havuga kwa kabiri kwa Petero. Igice cya kabiri murongo wa 14 kugeza umurongo wa 16. Turasoma mu izina rya Yesu. Amaso yabo yuzuye ubusambanyi, ntahaga ibyaha, bashukajuka ab'imitima idakomeye, bafite imitima yamenyerejwe kurarikira ibibi, ni abo bavumwa. Baretse inzira igororotse barayuba, bakurikiza inzira ya Balamu mwene Bewori, wakunze ibiguzi byo gukiranirwa, ariko ahanwa ubugome bwe ubwo indogoba itavuga yavugaga ijwi ry'umuntu ikabuza ibisazi by'uwo muhanuzi. Umwami Balaki yarazi ko Balamu ari umuhanuzi w'Imana, yari iburengerazuba bw'amajyepfo y'igihugu cya Mezopotamiya, yakoranaga n'Imana cyane. Ariko Balaki umwami aramuhamagara ngo naza muvumire ubwoko bw'Isirayeli. Bavuye mu Egiputa bari benshi 600,000, aho banyuraga inzira y'ababanaga bagakandagira imyaka, aho banyuze bakahangiriza. Ashatse kubarwanya amenya ko ari ubwoko bw'Imana, atararwanya ubwoko bw'Imana, ariko acisha mu nzira y'ubuhanuzi kugira ngo Balamu abamuvumire. Amaze kubona intumwa rero aravuga ati, ntabwo navuma ab'Imana itavumye, kandi nta na rimwe nzabasha kurakarira ab'Imana itarakariye. Ni ukuvuga ngo arawosha, noneho yohereza izindi ntumwa zisanga Balamu, zimwereka ko ziramwongerera ibiguzi. Na nizo mpamvu hari abavuze ngo yakunze ibiguzi byo gukiranirwa, ni uko Balaki yongeye kohereza intumwa akamwohereza ibiguzi, akamubwira ko aramukuza, ko aramushyira hejuru. Yamara kongera akavuga ngo ngiye kongera gusenga, murare umunsi umwe numva icyo Imana irambwira. Imana yari yamubwiye ngo abo ba izo ntumwa za Balaki ntujyane nabo, ndakwihanangirije. Ariko yumvise ibiguzi arahindura avuga ngo reka nsenge numva ikindi Imana iravuga. Ubwo ijambo ry'Imana ngo yakunze ibiguzi byo gukiranirwa, ngo ariko nyamara ahanwa ubugome bwe, ubw'indogobe itavuga yavuga ijwi ry'umuntu bikabuza ibisazi by'uwo muhanuzi. Ubwo none Imana yakidusange, twihangane kitoro ry'isi muruna, itoro ry'akadubi nitugeraho tumenye ko no ku gihe cya Constante ryabayeho. Abantu bashobora kuzana ibinezeza, abantu bakabyina kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, babigisha inyigisho z'ibinyoma bakibwira ngo ni iz'ukuri ko zibahamba amahoro y'umubiri. Ariko abisimuru amaze kwinjira mu itoro ry'akadubi, bababajwe n'uko itoro ry'Imana ryangiritse, abapagani n'abakristo bagakorana bakayobora hamwe, birabababaza cyane. Bamwe bahita bo gusanga bari bihishe mu mashamba. Na ni ijambo ryaturutse ngo ubwo Constante ahamagaye abihishe mu mashamba ngo nibaze itoro ryahawe umudendezo binjire mu rusengero rwera, bakanga, mubareke, bahisemo kuba mu mashamba. Ubwo rero ni abanyacyaro, ni ijambo paganus ryakomotse. Ijambo paganus ntabwo risobanura umupagani, ahubwo risobanura umunyacyaro mu rurimi rw'Ikilatini. Baravuga ati ubwo banze kugaruka mu murwa ngo bahabwe umudendezo w'itorero ryahawe, bagahitamo kuba mu mashamba mu gihugu cy'Ubutaliyana, bakanga kwinjira mu itorero rya Constante, bahindutse paganus, bagumiye mu mashamba
kugeza igihe Kayisari yacuriye igihe Constante ariko tugeze ku itoro ry'Ipergame bene data rero ibishuko ni byinshi hari abashukwa n'ibihendo by'iyisi hari abashukwa n'ubutunzi nkuko Yesu yavuze muri Matayo ngo babandi bumva ijambo ry'Imana maze ibihendo by'isi n'ubutunzi bikaza bikaniga rya jambo ntiryere ntirikure ni umubibyi wasohotse asohora imbuto ijambo ry'Imana avango zimwe zigwa ku nzira zimarwa n'inyoni izindi zigwa ku rutare zumishwa n'izuba izindi zigwa mu mahwa yamuharakura nazo ziramera ariko zimaze kugera hejuru araziniga ijambo ry'Imana avango abo nibo bumva ijambo ry'Imana maze ibihendo by'isi n'ubutunzi bikaza bikaniga iryo jambo ubutumwa bwiza rero ntaho byoroshye kubwakira iyo budashigikiye ubutunzi hari ivuga butumwa ryo kugubwa neza bagita Evangile de Prosperite iyo ubwije udatanze amasezerano yo kugubwa neza ntabwo abantu bakumva ariko Yesu Kristo yari afite iki itoro ry'intumwa bamaze kubabwira ngo uwasize byose kubw'izina ryanjye azabihabwa inshuro ijana bagize koko ngo ni inshuro ijana ry'ibintu bifatika yaba yasize inkiziritse akagenda akajya mu butumwa kuko adahari agaruka asanga na yayi nimwe abayibye yaraze ngo arasanga ijana Yesu arabwira ngo si byo navugaga navuze ko wasize byose kubw'izina ryanjye nzamuha kunyurwa nuko ari kuba ijambo ry'Imana akaba yiringiye ubugingo buhoraho bene data kuba witekeye gufatanije n'umutima unyuzwe bigira inyungu nyinshi ntacyo twazanye mu isi nta nicyo tuzayivanamo ariko Imana yaduhamagaye izatugenera ibidutunga ku ijambo ry'Imana avuga ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo ibindi byose bizabongererwa tuzakomeza ubutaha rero tugarukiye ku itorero ry'Ipergamo niryo tuzatangiriraho ariko waba afite inyunganizi yakwandika ahantu twazabibona tukagira icyo twongeraho tukuzuzanya Imana idufashe twihangane nitugera mu kaga k'itoro rya Constante tumenye ibigiye kuba ko byabaye no kuba mbere twirinde kugira ngo hatagira ibidushuka mu izina rya Yesu amen Profesori twagushimiye Imana y'umujigo w'umugisha ewe muduteze amatwi tugiye tuzakomeza ikigisho cyacu cy'ibyo Yohana kirarangira abatarakanda subscribe mukande subscribe abandi mukande sabone kugira ngo uko ikigisho cyacu gisohoka muzaze mukibona Imana yo mu ijuru ibaho umugisha cyane amen amen.